Nyagasanimana isobora byose kandi Imana y'ubuntu turagushima ku bw'impano y'ubuzima waduhaye kandi turagushima ko waturemye turi abanyarwanda n'abanyarwandakazi ukaduha ubu bwiza bw'uru Rwanda. Our appeal is to request you to be part of this noble cause and partner with us to achieve this mission. Consider and support this ministry efforts to serve in partnership for those children, for them to have a better and bright future. Thank you.